Burya ngo amahoro iyo ahuye araganira, ari nayo mpamvu nishimira kubagezaho inkuru z'Ibicu TV kugira ngo namwe mukomeze kumenya uko byifashe hirya no hino ku isi. Munyemerere rero mbaye ikaze kandi mbashimira ko mwamaze gukora subscribe, utarayikora nawe igihe ni iki cyo kuyikora kugira ngo ajye amenya amakuru agezweho mu buryo bworoshye kandi bubangutse. Mu karere ka Musanze ko mu ntara y'Amajyaruguru, umugore yaketsweho kugerageza kwiba uruhinja nyuma yo kubeshya ko agiye kubyara kandi adatwite. Biratangaje rero kandi birababaje aho umugore wo mu murenge wa Cyuve mu karere ka Musanze witwa Umuhire Clarisse yaketsweho kugerageza kwiba uruhinja mu bitaro bya Ruhengeri nyuma yo kubeshya abo mu muryango we ko agiye kubyara kandi adatwite. Amakuru rero agera ku kinyamakuru Igihe avuga ko uyu mubyeyi ngo yari amaze igihe kinini abeshya abo mu muryango we ko atwite. Mu ijoro ryakeye ngo yababwiye ko inda imufashe, bahita bihutira kumujyana kwa muganga kugira ngo abyarireyo kuko murabizi ko kubyarira mu rugo bitemewe. Uyu mugore bivugwa ko umugabo we aba muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ngo bahise bamujyana ku ivuriro ryigenga ryitwa Mpore riherereye mu mujyi wa Musanze. Abaganga baryo bamukoreye ibizamini, ibisubizo biza bigaragaza ko adatwite. Ngo abo baganga bakomeje kumwitaho, bamubajije uko yumva amerewe, ababwira ko mu nda harimo kumurya, bamuha imiti imworohereza uburibwe, baramusezerera arataha. Umuyobozi w'ibitaro bya Ruhengeri Dr Muhire Philbert yabwiye Igihe ko uwo mugore mu gitondo yahazindukiye, yinjira aho ababyeyi babyarira mu nzu izwi nka maternité, afite ivarisi irimo imyenda, atangira kwinginga ababyeyi babyaye ngo bamuhe umwana aterure, ndetse nyuma atangira kubasaba ko yakwifotozanya n'abana, baramwemerera. Nyuma yo kumwemerera ngo yahise atangira guhamagara umugabo we uba muri Amerika, amubwira ko yabyaye ndetse amwoherereza n'amafoto ateruye uruhinja rumwe mu zo yifotozanyije nazo. Umugabo we ngo yahise ahamagara abo mu muryango we bamukurira inzira ku murima ko umugore we atabyaye, ndetse banamubwira uko byaraye bigenze. Abo babyeyi babyariye ku bitaro bya Ruhengeri ariko ngo bakomeje kugira impungenge z'ibyo uwo mugore arimo gukora, bahita batanga amakuru ko ashobora kuba ashaka kwiba uruhinja, ahita afatwa ajyanwa ku Isange One Stop Center yo mu karere ka Musanze. Kugeza ubu ariko ngo uwo mugore ntiyemera ko yari afite umugambi wo kwiba uruhinja. Abakozi ba Isange One Stop Center bavuze ko bakurikiranye amakuru bakamenya ko yari abeshye ko agiye kubyara kandi adatwite. Bavuze ko bagiye kumushyikiriza urwego rw'ubugenzacyaha RIB kugira ngo rutangire gukora iperereza. Amakuru nakagaruka, ndabashimiye kandi mukomeze kugira amahoro ya Nyagasani.